Ezika nonye ngusuze kandi ngwikaze nizere ko komeje kumererwa neza cyane mu bice bitandukanye by'isi uhererimo ukurikiye baryinyonza talk sports hanyuma kura muri aka kanya tukatugiye kugira kongera kugaruka kuma kwagezweho kandi kuvugwa cyane mu mikino tuherebere ki Liverpool ki Liverpool witwa Jamie Carragher agize gutya urumva mu gitondo nababwiye buryo Kloop yasubije wa mugabo witwa Didi Haman amubaza ati ko ubu ni ndashinzwe cyarambaza ubiki ubundi ni gute avuga iki ni umuntu cyuvuga ikintu mwebwe mukaza kuza kukimbazanga wo ni umuntu uganibaza no witwa Jamie Carragher ngo yese yandikira n'umuvandimwe witwa Didi aramubaza ngo are you still alive ngwe moje bashaka kumenya niba ngo akiriho kwera nyine ngo ko Kloop yampaye igikota kiremereye cyane abundaranje na warenza avuga ngo Kloop he's a god at Liverpool ati Kloop rwose ati ni nk'imana muri Liverpool nago akazi ke nkabona muri risk yari yose akaba ari amagambo yatangajwe n'ino mugabo witwa Jamie Carragher wari wasubije mu mwanya witwa Didi ariko akabikora mu buryo bwa jab ga joke n'umukiri bakiranye n'ubundi banatwanye Champions League muri 2005 mu byibuka nigeze kubabwira ku munsi w'ejo so rero akaba ari comment yakoze ku munsi w'ejo kwa kabiri mugabo witwa Didi Kloop kaza kuza kumusubiza nawe rwose nashyizemo kuri kwishya cyane abati nyesimbo ibyo si ibintu mbashaka kongera kumbana cyane so rero Jamie Carragher nakaba yamusubije n'imbaraga nyinshi cyane avuga ati Kloop ni nk'imana muri equipe Liverpool akaba rero yavuze ko rwose ngo yaba bafana yaba rwose n'undi muri Liverpool nta kibazo rwose kuri bafite bafite ku munsi witwa Jurgen Kloop n'akazi ke akomeje gukora mu equipe ya Liverpool kugeza kano kanya Kloop rero yasubije amagambo aremeye cyane naye banene babwiye ngo bacakongeye kuyagarukaho ahubwo twikomeza n'andi makuru akomeje kuvuga kugira kano kanya rero reka duhindure note akomeza muri equipe ya Manchester United Manchester amakuru ari yatubwira ko kugira kano kanya witwa Cristiano Ronaldo ngo ibana yahawe na FA ejo ni mu kwezi kwa munani byukugize kwita wa mwana yigeze gukomenya telefone na Everton muri ka match abe Goodson Park equipe Manchester United bakina equipe Everton akusana na Dorero akaba yarangije telefone y'umwana hari mu kwezi kwa kane bwi match abayo numpa pa rero akabyanze ibihano yahawe n'ishyango ry'umupira amaguru mu gihugu cy'Ubwongereza neka dutegeze turebe uko bizagenda mu gihe kiri imbere gusa bimaze kubyanga nkuko umutoza equipe ya Manchester United yabitangaje so rero akaba ari uko byagenze twa kwisana akaba yigeze gute akaba yavuze tereka reka imwe ntago byakunda ntago ndiuze kweza kwemera ibyo bihano yahawe n'ishyamwe y'umupira amaguru mu gihugu cy'Ubwongereza tugomba gutegereza tukareba uko biza kuza kugenda hanyuma kandi twiyuzana n'amakuru akomeje kuvuga kugera aka kanya bya kirana Mbappe bikomeje gufata indi ntera ikinyamakuru ekipe gikomeje kuvuga ko rwose ngo umubano cyari kuba mubi cyane kuko ngo Mbappe ngo ajye gusinya amasezerano ngo icyifuzo ahaye PSG cyangwa se ngo ibyo yarazi ko PSG izakora yarazi ko izazana bitwa Lewandowski ndetse na Bernardo Silva bakaza muri ekipe ya Paris Saint-Germain. So rero numva ni utishimye cyane kujya kano kanya ariko wumvikanye n'ikipe ya PSG kongera amasezerano ubwo yasubizaga deal nyuma y'ikipe ya Real Madrid witwa Sporting Advisor witwa Luis Campos rero akaba ariwe wazanye muri samitambutse kugira ngo agikwasha ajye abasha kumanaginga bino bibazo byabo. So rero bakaba baranone gusinyisha abakinnyi barimo Lewandowski ndetse n'witwa Silva nk'uko ikinyamakuru ekipe kiri kwitubwira muri ikigo mirongo byababaje numva ni witwa ngo Kylian Mbappe ndetse ngo no kuba ngo championnat izitangira witwa Neymar akiri mu gihugu cy'Ufaransa. So numva mwe ritwa Kylian Mbappe utishimye cyane kujya kano kanya kiri kinyamakuru cyo mu gihe cy'Ufaransa kikatubwira ko rwose ngo ntagashaka kuguma i Paris ngo ntago yishimye cyane habe na gatoya ariko kundi ruhande muri page zindi z'ibindi binyamakuru birimo RMC cyo kikaba kiri kutubwira ko kujya kano kanya ngo umutoza kipe ya PSG Christopher Galtier yavuze ngo ariko ibyo biri mu bikura he iyo nkuna yibonye rwose muri RMC badanga ibyo nimubikora ibyo kuba kope ko kwemba patishimye ati rero ko mwagize gutya mukanabizana atufite match ya Benfica mbere iyo match mukaba mwatumye bitugira ngari ko muri match mwabyore birabafasha iki kwemba pe ntacyo zanya na kimwe afitanga ariko byumva akaba rero ruko babigenje mu gihe cyo France muri equipe ya Paris Saint-Germain akari makore arimo kujya kano kanya ibya mpepe byo tuzaje dukomeza kugira dukurikirana gake gake turi ko ngano za zizaje ziba zihagaze kugira naka kanya nako kandi mari makore akomeje kuvuga kugira ubu ngubu equipe Newcastle yamaze gushyira mugabo witwa Peter Silverstone akaba agiye kuba chief commercial officer wi equipe rero akaba rwose yamaze guhabwa kano kazi rero n'umugabo ni equipe ya Newcastle United kugira ngo ze ariko yakongera akayubaka so Silverstone rero akaba yaramaze imyaka 7 muri equipe ya Arsenal aho yayikoreye rwose igihe kirekire cyane imyaka ijya kuri 7 akaba yari yabahaye kazi yari bubakiye kabisa abazanye amafaranga kuri rwejo cyane so rero equipe ya Newcastle akaba yamaze kumwapointinga nyuma imyaka 7 yamaze muri equipe ya Arsenal naho ari chief commercial wi equipe ya Arsenal akaba rwose yarakoze ari mu business man ukomeye cyane bavuga ko ari umuntu uzi gukora ubucuruzi so rero Newcastle akaba yamaze kumwangaje imyamba gatubutse kugira ngo reko hari ikintu kinini nawe yabagezaho kujya kano kanya akaba aje rero akurikira Sporting Director witwa Dan Ashworth ndetse n'uwitwa Dalen Hills we waje ari
chief executive w'ikipe ya Newcastle. Simega piece rero bakaba batangaje ko rwose ubu ngubu gahunda zabo zo muri administration zikaba zimaze kuza nta kibazo na gito cyane nyuma y'ugweza akazi uyu mugabo. Gusa ni nkuru tuzadukomeza kugenda dukurikirana cyane tukari ko bihagaze nikereza afashe ikipe ya Newcastle. Uri ikipe zina yaracuruje ngo tuzareba ko ni ikipe ya Newcastle nayo bwayo ishobora kuzacuruza kugera kano kanya. Mugiye kandi Imana makuru akomeje kuvuga kugera ubu ngubu murabizi ko uwitwa ikekazi yase ejo bundi yagize gutya kabisa ashyiraho tweet nyuma za kuza kwisaba ko yibeshye ibyanye n'abantu baryamara huje ibitsina. So rero ikaba byabaye debate ndende cyane mu gihugu cy'Espagne aho rero yakoresheje no tutaka cyo kwisoshya media platform ziziwe abantu benshi baramukitse cyane bavugaga ko ari umuge. So ku myaka 21 y'amavuko rero niyo tweet akaba yarisibye ariko none abafano bakabizana izindi virisiyo zabo bavuga batari ko ibintu bamushyira kuri cake kazi yase ni ibiki noneho hari wayikoza avuga ngo ndu mu Espanyol inside kuba ngo umva naba cake kazi yase noneho yasegaruka aho kujya ahandi yanditse ngo ndi umuge arongera avuga ngo muri yanditse mu Kispanyol ngo soy espanol bivuze ngo I'm Spanish. Imana tacyo na kadera poka Espagne akaba rero jokes zikomeje cyane kuri social media platforms zero zitandukanye akaba rero abantu bashaka bavuze bati biragaragara ko hari ashaka kuba atari kerekazi yasubiye kwikoresheza na telefone kubera ko biragaragara ko ibintu ari gukora biri kwezi bya atari ni ugutegeza ariko bizakugira ibahana abantu bamanutse bavuga ati rero mucunge ati today it's a national day in Spain but you have to propose to seek damage to write some at the same semantic formula in the disaster at PR you had just 3 days ago. Birashoboka cyane ko ikerekazi yasa by'ukuri hari umuntu ushobora kuba afite nka password yiwe kukoresha bisinzi ariko ari ikintu biri bizarre bya atari. Hey ariko ari ikintu biri bizarre bya atari ni ugutegereza tukari ko biza kuza kugenda gusa byo rwose muri Espagne byabaye chocks cyane ko no muvandimwe witwa Iker Casillas kabisa akari ko bihagaze kujya kano kanya hanyuma kandi andi makuru twita cyane kugira ngo none tuzagomba kuza kunyura hejuru ibya kisane nayo gwe rwose ko yamaze kwanga ibihano yahawe n'ishyamwe ry'umupira amaguru mu gihugu cy'Ubwongereza ahubwo muri equipe ya Manchester yo Anthony Martial arabwi ntago arimo kuza gukina mu kino afite ni equipe ya Omonia Nicosia nyuma y'imvune kwerera ku mukino Everton rero yatumye atarangiza n'igice cy'ambere cy'umukino akaba yari ateze no kuza kugaragara muri mukino numwe mu basore bari bamaze kongera kusa naho bagarutse mu kibuga nyuma yaho yaramaze kugira ikizere n'umutoza witwa Erik ten Hag ariko rero bikabigaragara ko imvune yakomeje kumuzonga cyane match afite ku munsi w'ejo ni equipe ya Omonia Nicosia ntago witwa Anthony Martial ariweze kuza kugaragara muri uyu mukino gusa ari nko dukomeza kugenda dukurikira cyane tukabikomeye hagaze ikipe Chelsea igiye gukora shock move tete bari mu biganiro n'umugabo witwa Stuart Weber akaba ari umugabo wo muri ikipe ya Norwich kugira ngo ababere Sporting Director mushya nkuko Todd Boehly ngo yifuza kuba yarangiza zino gahunda hakiri kare cyane. Todd umwe witwa ngo ni Stuart Weber akaba rero rwose ngo Todd yifuza cyane uno mugabo akaba rero afite imyaka 38 y'amavuko yabanye no ekipe ya Norwich muri promotion zose zigize zo kuza mu kicyo cya mbere Imana nyagasani we musengereceze yapfuye gusa yigeze gukora no ekipe ya Liverpool akora no ekipe ya Wolves zose barakoranye gusa rwose ngo tuvuga n'ikipe ya Chelsea ngo kaba ariyo ngo bari mu biganiro nk'uko igiye mu kudesan cyikwi tubwira rero ngo ashobora kwagiye gufata inorore ya Sporting Election mu ekipe ya Chelsea eba abanyagasani none atari kabisa wema na cyane ari mukuru cyane afite imyaka 38 y'amavuko ariko aka kazi ngo gakora neza cyane rero yaramaze imyaka 5 ekipe ya Norwich City yagiye nayo mu buryo agenda gizamuka agenda imanuka akongera akaba nayo cyane yayifashe mu kwishakira abakinnyi batumye izamuka ari ya mbere muri 2017 ariko nyuma y'imyaka ibiri akongera bakamanuka still ubu rero ngo akarere rwose ngo ikipe ya Chelsea ngo bamaze kubona ngo bijyakunda cyane baba nibifuzaga urumva aje bundi bazanye witwa cyangwa se bari mu biganiro na Christophe Viver na Jean Bigaruka wundi wari ari technical director mu ikipe ya Rasen Sports Leipzig akaza rundi kwa technical director mu ikipe ya Chelsea ariko bakaba bagiye muri ikipe nayo cyukoza n'umugabo witwa ngo ni Weber. Stuart Weber aho fana bacheze mukomere Weber kuri yanyu wiba ni hatari kabisa uyu we none sinzi gusa tuzatubibona tubibonye usanga ari chance ashaka kwihana n'abana bagabo kugira ngo nabo hari ikintu bakubaka kabisa muri kariyeri zabo zo kwa ikintu bakora mu ekipa akomeye cyane mu gihe witwa Xavi mu gihe cy'Espagne nawe kutubwira ati match komeye cyane imbere yanjye ni Inter de Milan sinshaka kumva bya classico ati ndabanza kwanza nagize urugamba rwa Inter de Milan ubu ni mbije mwambaza bya classico ati kuko nabizi ko nabutse nitwaye nabi nshaka kwisaga nongeye gukina Europa League kandi simbyifuza kuko Barcelona hagaye ikipe gukina Europa League so rero ifite match kuri umugoroba n'ikipe ya AC Milan Britain ya Inter de Milan kwisaga saa tatu z'i Kigali match tuzo no kwageza kuri Radio 1 sora kariko tubwira ko ngo kugira kano kanya ngi niyo match remere cyane kwenze ngo nge kumbwira ibintu bya classico ngi hari mu cyumweru ngo ntabyo ashaka kumva uri kubyumva
ngicye ashaka ni kipe Inter domina abanza ikura hatatu arebe ko nibura yakigira ikize mugiye kandi abafana kipe bikipe ya Bodo and Grimty benshi muri bundi kubuga ko nyine urumva zo kipe zo kamezo za Arsenal ari makipe mu gihe cy'ubwongereza ubusanga nyine nari amakipe muri bira bigu bindi nyine bafite ukuntu nyine ari abafana so rero bakaba ino kipe yasabye abafana bayo kubihangana ntibaze kuzambaye jezi za Arsenal ni kipe rero yo mu gihe cy'u Norvege ino kipe twa FC Bodo and Glimt urikubyumva akaye mu gihe cy'u Norvege rero basabye abafana ati mutware rwose mwe koza mwambaye jezi za Arsenal basi muze mwambaye jezi zacu ati muze mwambaye za Arsenal nta kintu bize koza kuba mutumarira akaba rero ngo ashakoza kuzambara kuri umusore twa Martin Odegaard akaba ari kapiteni w'ikipe y'u Norvege ariko akaba na kapiteni wa Arsenal so rero ngo akagomba kuza bakabashaka kuza kumushyigikira rwose bigaragara ko ku munsi we Jonathan yigihinduka rwose nkuko ibyo ino kipe yabasabye rwose ngo bazambara batazambara zino jezi gusa bavuga ko bazazambara just kugira ngo bashyigikire mwene wawe twa Martin Odegaard bamwereke ko bamushyigikiye kandi bikomwe nayo cyane akaba rero ari gano zo mu gihe cy'u Norvege kugira kano kanya hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukorana siporo ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazo nusanga ba papira n'iki byose za fake za ngo z'amafuti ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda Bismart Rwanda sibyo byo nyine gufite ko ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane makota ava muri za Turukiya makota ava mu Butaliyani ya yandi ujyana mu bukwe yandi ujyana mu nama nono amashata agizweho amadebana kwa kira kitu mu gukuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashamo bweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza zose zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu n'ukuri kw'Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba n'amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri Saint munsi gato ya Centenary House usha kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta ndi bacuza amatelefone ubundi gahunda zikozagenda neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefone hamagare 0781463982 cyangwa 0781721288 Bismart Rwanda bakwatse Hanyuma kandi ikipe ya Club ije mu gihugu cy'Ubugenera ikomeje gutungurana cyane imyambaro byakomeje kwandika akore kundi kwitwara cyane cyane muri sezo so ni ikipe rero muri group stage barimo cyase muri Champions League group barimo bakaba rero bari kundi ikipe ya Atletico de Madrid Porto ni ikipe ya Bayern Leverkusen rero barayoboye itsinda B n'amata ya batandatu rero kujya kano kanya ndetse bikaba bishoboka cyane kino ikipe iribuze kuza kugira gukina imikino ya 1/18 akari ubwa mbere bibuze kuza kubaho rero ko bashaka kuba barenga amatsinda ya Champions League ino ikipe yitwa Club ije mu gihugu cy'Ubugenera rero abana kabibaje bateze ino Club ije gukoresha iri habanga uyu mwaka byagenze bite kugira ngo umupira mu gihugu cy'Ubiryo wazamuka cyane giye kuri level akaba ari ikintu gikomeje kuvugisha abantu benshi cyane ku mugane bigenda n'ukuntu ino kipe ya Club Brugge ikomeje kwitwara byabaye ejo ku munsi w'ejo n'ejo bafataga tete bakayikoma harya bayitsinze biri kubusa cyane simbyibuka neza ariko bari kwa gutsinda ikipe twatetwa Madrid rero ibintu byatumye rwose bizera ko rwose bishyira kimwe cy'umunani bivuze kuyizamo bayitsinze itego biri kubusa kubanza tare ejo tu ni mu cyumwe gishize ariko byumva rero mu gihe cy'ubugiro rwose akaba iyo ndirimbo ari kugera akakanya harimo gaba bitwa Karl Hofkins uyu nguyu yatoje amakipe nka Stoke City yatoje amakipe nka West Bromwich Albion akaba rero uri meze nka ari nyuma y'i project y'ikipe ya Club Brugge mu gihe cy'ubugiro kuko ni umutoza wabo kugera kano kanya rero akaba rwose ngari umuntu ukwafasha cyane kugira ngo ariko nibura gahunda zabo zazakomeza kugenda neza cyane mu ikipe ya Club Brugge mu gihe cy'ubugiro umusaro wayo kabisa abantu bakaba bakomeje kwibazaho cyane mu gihe twa Trent Alexander Arnold nawe amazi iminsi avuga ibintu byinshi cyane ambe forme nyinshi kabisa twagiye tubibwiraho cyane no mugabo rero nawe akaba unubwire mu hebwe cyane akaba agize ikintu avuga nanone ku ruhande rwe bijyanye n'abantu bamushinja ubugarizi budakwiriye cyangwa se budahagije so ku myaka 24 rero yagiye ibibazo by'imvune bitandukanye akaba yatubwiye atari ko ngiye ibintu nkora ati akenshi ndiyo mana tumene ekipe yanjye ati nibaza ko ibyo abantu nyinshi mbikora neza mu buryo perfect atabwo mwebwe kuko mu mutantu nyi just mu mushaka mufite ibyo mutekereza mushaka ko inkora biba bitandukanye n'ibyo ekipe yanjye bayantumye ati kari ikipe nyiba ibayashimye akazi nkora ati I never like to play the position ati sinkunda gukina position umwanya I play the game ngiye nkina umukino kabisa akaba ari amagambo rero mvana ngwe twa Trent Alexander Arnold rero yaganiye kiyemo ko kitwa ngo ni GQ magazine ari kubyumva n'ikindi cyambuko cyo kuvugisha abagabo batandukanye bazajya muri Qatar ufite ni nka
Imana nabyitanga documentaire bari gukora kubakini baba star bazaba muri Qatar kugira ngo byose bazabone ama promotions bazakoresha mu mechi kombe cy'isi. Arabanga ngo I always thought that with a sense of my mind play the game I get in position that we had the opposition ati buri gihe mu mutwe wanjye mbona mushaka kuba mu mwanya watuma mpangana cyangwa se mpangara cyangwa se mbese nkubitira ahabi abo mpanganye nabo niyo mpamvu kenshi uzamusanga nyine ari imbere cyane ati at the same time do the defensive work you need to do atari ko kundi rando ugomba gukora n'akazi ko kugarira cyane atari ko it's more play the game how it needs to be played ati ni byinshi kugira ngo ukire umupira uko ugomba ko wakina muri rusange atari ibintu byinshi atari ko mbona mushaka kuba muri position ituma nkomeza guhangana cyane n'abantu nyine n'ikipe turi gukina kubyo nyime na kabisa gato tuvuga tangana nanjye urangije ikansa imbabazi akaba rero ari amagambo ya Trent Alexander Arnold nyuma ya critique nyinshi cyane kabisa zari zikomeje kuza kuri numva n'ikipe ya Liverpool rero akaba asubije itangazamakuru mu magambo atandukanye rero yitwa Trent Alexander Arnold hanyuma John Terry amaze gusaba tweet ebyiri amaze gusaba tweet ebyiri zimeze gute ni tweet ziri kwataka mu gato Loic Kid ndibaga muri uko kumwese sheze nabwiye I think ndi ko kumusoje cyangwa ubanjirije nabwiye ko twitwa Loic Kid yanze gutanga ifoto yanze gutanga ifoto umufanaje amusa ifoto ari mwima aso rero witwa John Terry akabaze gusiba tweet zigira kuri ebyiri kabisa yavuze ngo bisaba amasegonda abiri kugira ngo umuntu atange ifoto cyangwa se ngo ifoto ifatwe ati ifatwe n'umufana ati iki ni cyemezo cya gikene ati this I think this is poor akaba rero ari amagambo John Terry yashyize kuri Twitter ariko yisese bavuga ko kugira ngo ataza kuza guhangana n'umuvandimwe we akayifata nk'ihangana cyane sera akaba ari amagambo John Terry yatangaje ariko yahita bisaba bavuga bari ko nyine urumva twebwe twabibonye twabirabutswe cyane ntabwo twaza kuza kubitindaho ni byinshi uri kuvuga nyemera kano kanya manze mfungira nga mfunte mvandira nga n'akandi kantu ndenzaho n'ubwo ndimba namakuru agihari nk'inkuru ya Diego Jota nyibabwire cyangwa mfunge se najyo nawe manako bo umva inkuru ya Diego Jota yavuze ko ngo witwa Darwin Nunez ngo mubona muri position nziza noneho ngo mubona muri position yuko watangira no gutanga ibyo abantu bamutegeje muri equipe ya Liverpool ni nyuma yikore ku mukino w'equipe ya Arsenal yatsinze igitego yavuze kuti ku myaka 23 rwose ngo yatangiye neza cyane noneho kuba yakibona mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse ko yakwitwara neza cyane ni nyuma yikore yatsinze igitego mu mukino w'equipe ya Arsenal cyiza cyane mu byukuri akaba Diego Jota yamusupport yavuga ati nizeye ko mwatangiye kubona ko Darwin Nunez yamaze kuza nta kibazo na gitoya cyane guys nahamukanya amakuru ari cyane kabisa ndi kubireba muri equipe ya Milan hari amakuru menshi mu Butaliyani nda nta kintu babwiye kandi hari amakuru menshi bijyanye n'induru ziri kuvugirwayo ni inkomizi yo gutanga mu gihe cy'Ubutaliyani kandi ariko mu kanya rero mwanya n'unkunda ndongeye mageze ikindi kiganiro mbere ko tuza kuza kwinjira mu match hari kuri munsi komeza byiriwe byiza